Uwiteka ari buze kugushakira igitambo. Hari ikibazo ufite, hari ikintu kikugoye, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo kuri icyo kibazo. Zoni mashando, agiye kwishakira igitambo Uwiteka. Umva nkubwire, nta kazi wari ufite, ariko zonima ayibefodrere mekotaya, ndahanura, ndi umuhanuzi w'Imana, ndahanurira ubuzima bwawe nonaha. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kukuremera akazi, ubona akazi mu izina rya Yesu. Niba ubyizeye, akira akazi mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo. Nta mashuri wize, ntabwo. Ndagira ngo nkubwire, reka mu Itangiriro, ibice byaho ni 22, tugiye gusoma duhereye ku murongo waho wa 7. Haranditse ngo: Isaka ahamagara se Aburahamu ati: "Data." Aramwitaba ati: "Ndakwitaba, mwana wanjye." Aramubaza ati: "Dore umuriro n'inkwi ngibi, ariko umwana w'intama urihe w'igitambo cyo koswa?" Aburahamu aramusubiza ati: "Mwana wanjye, Imana iri bwibonere umwana w'intama w'igitambo cyo koswa." Nuko bombi barajyana. Ku 9 haranditse ngo: bagera ahantu Imana yamubwiye, Aburahamu yubakayo igicaniro, yararikaho za nkwi, aboha Isaka umuhungu we, amurambika kuri icyo gicaniro hejuru y'inkwi. Aburahamu arambura ukuboko yenda wa mushyo ngo asogote umuhungu. Marayika w'Uwiteka aramuhamagara ari mu ijuru ati: "Aburahamu, Aburahamu." Aritaba ati: "Karame." Aramubwira ati: "Ntukoze ukuboko kuri uwo muhungu, ntugire icyo umutwara, kuko ubu umenye yuko wubaha Imana, kuko utanyimye umwana wawe w'ikinege." Aburahamu yubura amaso arareba, abona inyuma ye imfizi y'intama, amahembe yayo afashwe mu gihuru. Aburahamu aragenda, yenda ya ntama, ayitambaho igitambo cyoswa mu cyimbo cy'umuhungu we. Imana y'amahoro itugirire neza. Ndi ku ijambo rivuga ngo Uwiteka ari bwishakire igitambo. Haleluya! Iri joro byanze bikunze igitambo kigombe kiboneke. Uwiteka Nyiringabo Imana ari bwishakire igitambo, kigombe kiboneke mu izina rya Yesu, kigombe kiboneke. Ariko kwizera ufite rino joro, kwizera wazanye rino joro, niko kuri butume igitambo kiboneka ku buzima bwawe. Uyu mugabo yitwa Aburahamu, Imana itugirire neza, ari we sekuruza w'abizera. Imana yacu ni ishimwe. Ndagira ngo nkubwire, uko wizera Imana niko izakuzira. Uko amagambo watura n'akanwa kawe, ayo magambo niyo azagutsindisha cyangwa niyo azagukomeza. Uyu mugabo witwa Aburahamu, Imana yaramubwiye ngo: "Genda untambire umwana wawe ukunda w'ikinege, ngo ugende umutambe." Aburahamu ntiyagira ubwoba, Aburahamu ntiyashidikanya, Aburahamu ntiyavuga ngo urabona, ngo urareba, ngo niwe mwana ngira. Abyumva vuba. Imana itugirire neza. Ndagira ngo mvugane nawe ngo Aburahamu abyumva vuba. Aburahamu abyumva vuba, ngo afate umwana we, ngo amajije gufata umwana we, ngo aramushyira imbere, ngo afata n'inkwi, ngo afata n'umushyo, ngo afata n'umuriro, ngo baragenda. Reka nkubwire, mu nzira ugenda ujya gukora icyo Imana yavuganye nawe, ntukemere kujyana n'abantu batazi icyo Imana yavuganye nawe. Iyo ugendanye n'abantu batazi icyo Imana yavuganye nawe, abo bantu baguca intege, abo bantu barakunaniza, abo bantu barakubwira ngo wibikora. Reka nkubwire, akenshi nujya gukorera ikintu Imana, nujya gusenga Imana, nujya kubana n'Imana, ntukabanze kubaza abantu. Oya, jya uhaguruka. Aburahamu yaravuze ngo: "Nindamuka mbajije umugore wanjye nkamubwira ngo ngiye gutamba umwana wacu Isaka, umugore ntari bubyemere." Imana itugirire neza. Ngo nindamuka mbwiye umugore wanjye nkamubwira ngo ngiye gutamba umwana wacu Isaka, umugore ntabwo ari bubyemere. Arangije arabireba, aravuga ati: "Se ibi bintu ndabikora gute?" Imana y'amahoro itugirire neza. Ndabikora gute kugira ngo bigende neza? Ndabikora gute? Aburahamu. Warangije aravuga ngo: "Ni njye wumvishe ijwi ry'Imana." Arangije ngo ahita ajya imbere, akurikira icyo Imana yavuganye nawe. Nujya wumva Imana ivuganye nawe, ntugashidikanye, jya ujya gukora icyo Imana yavuze kandi bitagusabye kubaza abantu. Iyo ugiye kubaza abantu birapfa, iyo ugiye kubaza abantu ntibikunda. Imana itugirire neza. Imana iyo ivugana n'umuntu, bigusaba kugenda nk'uko wumvishije iryo jwi. Yewe, n'umugabo wawe n'umugore wawe ntibigusaba kumubaza, reka reka. Numubaza arakubwira hoya, akubuze gukora icyo Imana yavuze. Numubaza arakubwira ngo ntibikunda, kubera yuko ntabwo yumvishije iryo jwi. Imana itugirire neza. Ntabwo bikunda. Imana itugirire neza. Nujya ujya gukora icyo Imana yavuganye nawe, jya ugenda wenyine, ntibikagusabe kujya kubaza abantu, ntibikagusabe kujya kubaza abaturanyi, ntibikajye ngo reka mbaze fiancé ngo ibingibi bintu mbikore, oya, ngo reka mbaze umugore ngo ese ngo ko Imana yavuze ngo ntambe igitambo, mbaze umugore. Oya, wijya kubaza umugore. Niba ubishoboye kubikora, bikore. Imana y'amahoro itugirire neza. Muzabisubiramo nyuma, mubisortinge, murebe uburyo mubikemura. Imana y'amahoro itugirire neza. Cyubahiro n'ikibi cy'Imana. Buriya ngo reka mbaze umugore, ngo none se ngo ejo nziyirize, ngo none se ngo ejo ngo nzazamuke umusozi. Imana y'amahoro itugirire neza. Niba ushaka gukora ikintu Imana yavuganye nawe, hunga abantu. Abantu bazaguca intege. Hari ikintu umuntu ajya gukora ntibisabe ko ujya kubaza abantu. Ugasanga wahawe ubuhanuzi n'umuhanuzi runaka cyangwa se umuntu runaka. Imana y'amahoro itugirire neza. Njye sinari mpari, ariko ubu yakubwiye uburyo musenga cyangwa ibyo uri bukore, ngo reka mbanze njye kubaza undi muhanuzi numve ko bihura. Aha wakishe. Imana y'amahoro itugirire neza. Niba wumva wizera ko ari Imana yavuze, wizera ko ari Imana mwavuganye, kora icyo ngicyo bitagusabye kubaza umuntu. Imana y'amahoro ikugirire neza. Maya, thank you. Imana iguhereza umugisha. Imana ikuronkera igitambo mu izina rya Yesu. Imana igushakira igitambo cy'ubuzima bwawe, gicungura ubuzima bwawe, igitambo gicungura abana bawe, igitambo kigucungure. Imana ikuremera ikintu kibyibushye kinini mu izina rya Yesu. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Aburahamu rero ngo aragenda. Imana ishimwe, Imana iguha umugisha. Ngo Aburahamu ngo aragenda, ngo afata umwana, ngo ahagurukana n'abagaragu, ngo ariko ngo ageze imbere ngo abona abagaragu barimo baramuca intege, ngo abagaragu baramuca intege. Iyo usomye inyuma, iyo usomye ku murongo wa 4, haravuga ngo ku munsi wa gatatu Aburahamu arambura amaso yitegereza ahantu kure. Aburahamu abwira abagaragu be ati: "Musigare hano indogobe, njye n'uyu muhungu tugiye hirya hariya dusenge, tubagarukeho." Imana y'amahoro itugirire neza. Arabareba, arababwira ngo: "Nimusigare hano, kuko njye n'uyu muhungu tugiye hano imbere gatoya dusenge, nitumara gusenga tubone tubagarukire." Ndagira ngo nkubwire, igitangaza ntabwo kijya kiva mu nduru z'abantu, ntikiva mu magambo y'abantu. Igitangaza, iyo ugiye kubona igitangaza, bigusaba kwitarura abantu, ukajya hirya, ukajya kure y'induru z'abarasana, kure y'induru z'abarasana, ukajya kure y'amagambo, ukajya kure y'amatiku, ukajya kure y'inzika, ukajya kure y'abasebanya, ujya kure. Imana y'amahoro itugirire neza. Ujya kure. Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Ujya kure. Aburahamu arababwira ati: "Nimwumve, nimusigare hano, kubera yuko njye n'uyu muhungu wanjye reka tujye hariya imbere dusengeho gatoya." Imana y'amahoro itugirire neza. Njye n'uyu muhungu wanjye tujye hariya imbere dusengeho gato. Imana y'amahoro itugirire neza. Ngo Aburahamu ngo aragenda, ngo agera imbere, umuhungu we aramubaza rero sasa, aramubwira ati: "Data." Undi ariyitaba ati: "Karame, mwana wanjye." "None ko ndimo ndareba inkwi, umuriro ndawubona n'icyuma ndakibona, ariko si umwana w'intama wo gutamba ari hehe?" Ngo Aburahamu abwira umuhungu we, aramubwira ngo: "Icecekere, byihorere, mwana wanjye." Uwiteka ari buze kwironkera umwana w'intama, Uwiteka ari buze kwironkera igitambo. Haleluya! Nababwiye ngo turi ku ijambo rivuga ngo Uwiteka ari buze kwishakira igitambo, ari buze kwishakira igitambo cy'ubuzima bwawe, ari buze kwishakira igitambo cy'urugo rwawe, Uwiteka ari buze kwishakira igitambo cy'abana bawe, Uwiteka ari buze kwishakira igitambo. Arashaka igitambo mama, arashaka igitambo cy'akazi, akazi kaboneke mu izina rya Yesu. Nubwo nta mashuri wize, ariko ugiye kubona akazi k'abantu bize mu izina rya Yesu. Nubwo nta mashuri wize, ugiye kubona akazi k'abantu bize. Uburyo Uwiteka ari bubikore, arishakiramo igitambo mu izina rya Yesu, arishakiramo igitambo mu izina rya Yesu. Ese wizeye ibyo? Ese wizeye ibyo? Abantu bari hano bari hejuru mwafunguye mikorofone, niba wizeye ibyo ngibyo ukavuga cyane uti amen. Mana yawe! Amen, amen. Amen, amen, amen. Imana itugirire neza. Abantu bari hejuru bari mu mubiri, ndabamanura nzamura abafashwa. Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya, haleluya, haleluya! Arangije aravuga ngo Uwiteka Nyiringabo Imana ngo ari buze kwishakira igitambo, ngo araza kwishakira igitambo. Haleluya! Uwiteka ngo araza kugira gute rata? Araza kwishakira igitambo. Ndagira ngo mvugane nawe, nta mashuri wize, ntabwo ukomoka mu muryango w'abakomeye, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo, agukorera ikintu kinini ku buzima bwawe, abantu babirebe, nibamara kubireba batangazwe n'ibikubayeho. Haleluya! Uwiteka agiye kwishakira igitambo cy'ubuzima bwawe, agiye kwishakira igitambo. Aburahamu, ndagira ngo mbabwire iki kintu, iri jambo yabwiye uyu mwana. Aburahamu abwira uyu mwana rino jambo, ntabwo Aburahamu yari azi ngo ibi bintu biragenda bite, ntabwo Aburahamu yari azi ngo ibi bintu biraba bite, reka reka. Ariko Aburahamu arizera, abwira umwana, aramubwira ngo Uwiteka ari bwishakire igitambo. Ntabwo yari azi ko Uwiteka ari bugishake, ariko Imana ireba iryo jambo Aburahamu avuze, ako kamwanya ryahise rirema. Haleluya! Akanwa k'umukiranutsi kararema. Haleluya! Ubundi umusozi Moriya, uyu musozi kwiga teoloji, amateka avuga kuri uyu musozi, avuga ko ubundi uyu musozi ni umusozi wabagaho ikintu cyitwa impyisi. Imana y'amahoro itugirire neza. Noneho ushobora kwibaza uyu musozi wabagaho impyisi, Imana itugirire neza, byagenze gute ngo Aburahamu yisange hari intama? Haleluya! Ibaza umusozi uriho impyisi, Imana itugirire neza, byagenze bite ngo Aburahamu yisange uyu musozi uriho intama? Icyubahiro n'ikibi cy'Imana. Noneho ngo Aburahamu avuga ijambo rikomeye, aravuga ngo tugende byihorere mwana wanjye, Uwiteka ari buze kwirongera igitambo. Ikibazo ufite none ahangaha, ndagira ngo waturire ijambo rivuga ngo Uwiteka ari buze kwirongera igitambo, Uwiteka ari buze kugushakira igitambo. Hari ikibazo ufite, hari ikintu kikugoye, ariko Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo kuri icyo kibazo. Zoni mashando agiye kwishakira igitambo Uwiteka. Umva nkubwire, nta kazi wari ufite, ariko zonima ayibe fodrere mekotaya, ndahanura, ndi umuhanuzi w'Imana, ndahanurira ubuzima bwawe nonaha, Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kukuremera akazi, ubona akazi mu izina rya Yesu. Niba ubyizeye, akira akazi mu izina rya Yesu. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye Kwishakira igitambo. Nta mashuri wize, ntabwo. Ndagira ngo nkubwire, araza kwishakira igitambo. Ayayayayaya, ayisoni mashando wiribirifa, araza kwishakira igitambo. Imana ishimwe, Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Ariko ma abantu batarimo bumvira ijambo, Amen, amen, abantu amen. batarimo bumvira ijambo bari hehe ko? Imana y'amahoro itugirire neza. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo. Abana bawe bararwaye, ariko iyo ndwara ntabwo ari iyo kubica. Uwiteka Nyiringabo Imana agiye kwishakira igitambo iri joro. Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Zonima, Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Ndagira ngo mvugane n'umumama uri aha, ndavugana n'umukobwa uri aha, ndavugana n'umusore uri aha, ndavugana nawe, ndavugana nawe papa, ndavugana nawe, ndavugana nawe mukristo munyamasengesho. Gusenga kwawe gutumye Uwiteka yishakira igitambo. Uwiteka araza kwishakira igitambo. Umva icyo kintu. Uwiteka, wowe genda, wari waratinye kudepoza, genda udepoze muri kampani izo ubona zikomeye. Uwiteka yishakira igitambo. Uwiteka Nyiringabo Imana araza kwishakira igitambo. Haleluya! Yo, Imana ishimwe. Amen, amen. Ngo Aburahamu aramubwira ngo: "Cecekere mwana wanjye." Araza kwishakira igitambo Uwiteka. Ngo aragenda, ngo bagera ahantu, ngo bombi barajyana, ngo bagera ahantu Imana yamubwiye. Aburahamu yubaka igicaniro, ngo arangije ngo aboha umuhungu we Isaka yari yamaramaje. Icyamukagira kwizera rino joro umaramaje, icyamukagira kumaramaza iri joro, ukagira kumaramaza, ukwizera kumwe kumaramaza, kwa kwizera kumwe. Haleluya, haleluya! Ukagira kwizera. Ndagira ngo nkwibutse, Aburahamu yavuze ngo Uwiteka ari buze kwirongera umwana w'intama, ngo Uwiteka ari buze kwirongera umwana w'iki? W'intama. Ngo aboha umwana we Isaka, ngo amushyira ku gicaniro, amushyira ku gicaniro. Ngo amaze kumushyira ku gicaniro, ngo azamura umushyo agira ngo amusogote. Ako kanya yumva ijwi rivuye mu ijuru rya marayika, aramuhamagara, aramubwira ngo: "Aburahamu, Aburahamu, utakoze icyuma kuri uwo mwana." Haleluya! Kubera yuko Uwiteka yabonye kwizera wa mwana, yabonye kuyikunda, kuko utayimye umwana wawe. Ngo arambuye amaso inyuma ye, ngo abona intama amahembe yayo yafashwe mu gihuru. Reka mvuge iki kintu, wowe ntabwo ahari kubyumva byakugora, ariko Aburahamu kwizera yagize, akabwira umuhungu we ngo Uwiteka ari buze kwishakira igitambo, ngo Uwiteka ari buze kwirongera umwana w'intama. Uko nguko bundi bakubwira ko ikintu cyabaye hariya ari Imana, kuko nakubwiye ko uwo musozi wabagaho impyisi cyane. Ahubwo ngo ikintu cyabaye, Imana y'amahoro yabashije gufata impyisi iyihindura intama. Imana y'amahoro itugirire neza. Ntabwo wabasha kubyumva, byaterwa no kwizera ufite. Imana y'amahoro itugirire neza, kuko uwo musozi wabagaho impyisi nyinshi. Ni umusozi wa Moriya wabagaho impyisi. Imana y'amahoro itugirire neza. Icyubahiro ni kibi cy'Imana. Haleluya! Uwo musozi arareba, nta kindi kintu cyahabaga uretse impyisi. Noneho ushobora kwibaza byagenze bite kugira ngo jye kubona uwo musozi utuyeho izo nyamaswa zidaturana n'intama, ajye kureba abone hari intama yafashwe mu gihuru. Aho ngaho niho kwizera kuri, aho niho ubwenge buri. Imana y'amahoro itugirire neza. Ahubwo icyo Imana yafakoze, yafashe ya mpyisi imwe muri zo iyihindura intama. Imana itugirire neza. Ibi byaremwe n'iki? Byaremwe n'akanwa ka Aburahamu. Aburahamu yabwiye umwana we, aramubwira ngo Uwiteka ari buze kwirongera igita, ari buze kwirongera umwana w'intama, ngo ari buze kwirongera umwana w'intama turi butambemo igitambo cyoswa. Imana itugirire neza. Iryo jambo ryatumye Imana irema ako ka mwanya. Imana irarema, Imana irahindura ako ka mwanya ibidashoboka. Kwizera kwatumye umusozi wabagaho impyisi uwo munsi ubaho intama. Kwizera kwafashe impyisi kuyihindura intama. Haleluya! Imana ibasha gufata ibidashoboka ikabihindura ibishoboka. Imana ibasha gufata ibidashoboka ikabihindura ibishoboka. Imana ibasha gukora mu nda y'ingumba, igakora mu nda y'ingumba. Imana y'amahoro itugirire neza. Iyo ngumba barayibwiye ngo ntuzabyara, barayibwiye ngo n'umura wavuyemo bakawubaga bakawukuramo. Kwizera gutuma udafite umura atwita kandi akabyara. Kwizera gutuma udafite nyababyeyi abasha gutwita kandi akabyara. Imana y'amahoro itugirire neza. Kwizera kwatumye uwitwa Sara, imyaka 95, umva, uwo mukecuru yari yaracuze, yarazanye iminkanyari, ntabwo yari akijya mu kwezi kw'abakobwa. Mana itugirire neza. Ntabwo yakijya mu kwezi kw'abakobwa, ariko kwizera, Mana y'amahoro itugirire neza, icyo Imana yavuganye nawe, icyo ngicyo gituma Imana isoza isezerano. Ku myaka 95 Sara arasama. Imana y'amahoro ishimwe. Sara aratwita, Sara arabyara. Imana y'amahoro itugirire neza. Kwizera, iyo wizeye Imana, umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi w'Imana ntabwo ajya arekwa, umukiranutsi w'Imana ntabwo ajya ajugunywa, umukiranutsi w'Imana Imana imuhagararaho, umukiranutsi w'Imana Imana imubambira amahema, umukiranutsi w'Imana afite agaciro, umukiranutsi w'Imana arashinganywe, umukiranutsi w'Imana, ijambo ry'Imana ryo rirambwira ngo ntabwo azacogozwa n'incamugongo, ngo ahubwo abazimubwira abo nibo bazagwa, ngo abanzi be bose ngabo ntibamugarura mu nzira ahisemo ijya mu ijuru. Umukiranutsi w'Imana, reka nkubwire, abantu baramwica ariko ntibamushobora. Umukiranutsi w'Imana, abantu babasha kumwica ariko ntibamushobora. Umukiranutsi w'Imana, abantu babasha kumugirira nabi ariko ntabwo babasha kumushyigura. Umukiranutsi w'Imana ararinzwe, umukiranutsi w'Imana afite agaciro, umukiranutsi w'Imana arakomeye. Reka nkubwire, umuntu usenga ari umukiranutsi w'Imana ntugapfe kumuvogera. Umuntu usenga ari umukiranutsi w'Imana ntugapfe kumumenyera. Uyu nguyu ntabwo ajya apfa gupfa. Uyu muntu umwicira i Kigali akazukira muri Amerika. Uyu muntu umwicira muri Amerika akazukira mu Buraya. Uyu muntu umwicira mu Buraya akazukira muri Canada. Umukiranutsi w'Imana, umukiranutsi w'Imana. Ni ku ijambo rivuga ngo Uwiteka Nyiringabo Imana ari bwishakire igitambo. Uwiteka ari bwishakire igitambo. Ntabwo Uwiteka azareka umuntu w'intungane, ntabwo azareka umuntu w'intungane, ntabwo azakureka ngo wicwe n'amadeni, ntabwo azakureka ngo wicwe n'izo ndwara neda, ntabwo azakureka, ntabwo azakureka ngo indwara zikwice, oya, ntabwo azakureka ngo ibibazo biguherane. Yesu ari yishakira igitambo, Yesu ari bwishakira igitambo. Hayisoni mashando wiribirifa. Yesu ari buze kuza kwishakira igitambo, arishakira igitambo. Imana y'amahoro itugirire neza. Imana ishimwe. Uwiteka agiye kwishakira igitambo, ubona akazi mu izina rya Yesu. Uwiteka agiye kwishakira igitambo, yewe wasabye viza uyibone. Uwiteka agiye kwishakira igitambo, abarozi ibyo bari baragushyizweho biteshwa agaciro. Bari baravuze ngo ugiye gupfa, ariko Uwiteka yishakiye igitambo, urupfu ruvuye ku buzima bwawe. Uwiteka arishakira igitambo muri aya mezi ahera mwaka, ntabwo uzatangwamo ibitambo, oya, Uwiteka yishakiye igitambo. Njye ndafashijwe, ndafashijwe Ema, ndafashijwe, ndatashye. Imana y'amahoro itugirire neza. Haleluya! Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Amen, amen. Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Yemwe, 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 yemwe mwaba mama mwe, yemwe mwabagabo mwe, yemwe mwabasore mwe, Uwiteka agiye kwishakira igitambo. Uwiteka agushakiye igitambo. Ma hari abantu barimo bakwishyuza bakumereye nabi, Uwiteka agushakiye igitambo. Uwiteka arakwishyuriye, igitambo kirabonetse. Ndagira ngo mvugane nawe, igitambo kirabonetse. Bari barakuroze bavuga ngo ntuzashaka, ariko Uwiteka agushakiye igitambo. Akira kugirirwa neza n'Imana. Imana ibaha umugisha. Ndashoje, haleluya, ndashoje ni ukuri. Amen, rwose. Haleluya. Ndafashijwe, je ndafashijwe kabisa. Uwiteka agiye kwishakira igitambo, Uwiteka. Amen, amen. Wizera azabona ayo masezerano we, wizera azabona ayo masezerano we. Mu mwijima wo mu nzira tuguma n'ukwizera, Yesu niwe uzadufasha mu bitugerageza we. Imana ishimwe, Imana y'amahoro itugirire neza. Imana ishimwe, Imana ishimwe. La benefo shando wiribirifai lelebotai nini topevo niniya. Ariko umva uko kwizera, ariko umva icyo gitambo Imana yashatse, umva icyo gitambo Imana yashatse, ariko umva icyo gitambo Imana yashatse. Umva, ariko amarira azashira, bana b'Imana mwe, Yesu dukorera azatunyuza ahatambika we. Amarira azashira, ibibazo birangire, Yesu dukorera azatunyuza ahatambika we. Haleluya! Yesu dukorera azatunyuza ahatambika, inyuma y'imisozi, hakurya y'imisozi na ruriya ruzi, nzabona y'umudugudu mwiza we. Hakurya y'imisozi na ruriya ruzi, ayiwe nzabona y'umudugudu mwiza. Haleluya, nzabona y'umudugudu mwiza we. Nukuri kose nzabona y'umudugudu mwiza. Imana y'amahoro ishimwe cyane. Hakurya y'iriya misozi, hakurya ya ziriya ntambara, hakurya y'amarira, hakurya y'agahinda, hakurya y'ubugumba, hakurya y'ubupfubyi, hakurya y'ubupfakazi, hariyo umudugudu mwiza. Imana ishimwe. Narindi ku ijambo rivuga ngo Uwiteka ari bwishakire igitambo, Uwiteka ari bwishakire igitambo. Haleluya, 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 haleluya. Ntukangwe n'ibiri ku buzima bwawe, ntuterwe ubwoba n'ibyo ubona urimo uranyuramo. Imana yishakiye igitambo. Imana ibaha umugisha.